Ukaza ukanyirukankaho, warusha ngo ngoye ku Giseke cyangwa warushe kunsura. Byose nari man. Musanzwe ukurikiye, ntabwo wamaze. Ngo abanyamagambo sha. Tugende, ariko n'akari gasigaye turagasangira. Imana ijya kumanya afite amavuta. None se ni igiki cyakugenzaga mwa? Mvaga mfite inzara, ndavuga ati reka ngere hano ndebe ko wanandaburiza aho bantu ukamuha gakeya, si gusa. Abanyarwanda b'iki gihe bose mwamenye ubwenge ubu, basiko barakubyaye baterera iyo ngo ngewe tuke, ni ngewe uzajya urakugaburira. Ngo njye nishingiye inda yawe man, shagenda bandi ugerageza tu. Se man, wambabariye tukaza gusangira ku bya saa sita, kare wowe mfite wagwanaho man. Sha, bikore nk'umuhungu man, si byose. Umva ji yanjye, umva se man, urabizi nta kintu nakwima ngifite, sibyo? Aha, ni Ariko nanjye uko ureba gutya naburaniwe, uri kumva? Nanjye reba nicaye ku rubaraza mujama we, uri kumva? Kubona twebwe twarumbije ku kantu kabuze naho ikiro cy'ibishyimbo kiri kugura, ubwo kuko ibyo biryo uri kumva ninde wabyigondera koko? Man, ubikora uko biri, kuko njye sinjye ugutegeka man. None se man, ko nzi ko kwa Gasigwa mukunda guhinga cyane, buriya nta kintu mwaba mwarizigamiye man? Sha, wabwirwa n'iki ko babyibye byose bakabimara? Umva ye. Sha, tugasigara amara masa rwose, ubu nta nkuru. Kandi waba uzi wenda twagenda tukareba ko badukoreramo koko. Aha nanjye iyo mba mazi mba nagiye iyo, nase urabona ngiye nashonje man. Nawe wasamuyeho gato, ariko ntabwo umeze nk'aho. Iki ngiki cyo kiri kujya hehera hehewe byanteye muri uru rugo, sinzi ibyo ari. Noneho uje gushaka icyangaha? Okay, meze nabi cyane, mfite inzara. Niyo kaba gakoma konyine nagushima kabisa. Mwana yanjye, kugira inshuti z'abakene nk'amwe sha ni ishano pe. Nese ubu ukankubaza n'utwo mfite twose byarangira mwebwe mutumaze. Ihangane, nawe ushobora kuzakena. None ubwo ni ntuguhase ngenda ndarya iki saa sita? Imana izaguha ibindi. Ubwo nibwo bwenge bwanyu. Hano tu u Rwanda kwa bose bagiye gusuzuma umuntu n'ubisha. Ese amakuru y'isha? Byagenze bite se? Inzara iratwishe, ntabwo watuma. Inzara irabishe. Nanjye se ko mwabonye umukesha muri iki gipangu gushaka. Bafashe, ariko nta kintu ndiho pe. Ubundi si uwo mwana wa boss, ko boss afite stock y'ibiryo yabahaye ibiryo mukarya. Umwana yavuze ngo nta kintu bafite. Oya, nta washobora kumenya iki. Waje niba uzi aho biri se, waje ukajya kuba wagisanga. Genda. Mwaramutse. Mwaramutse mute? Tuke, ndabona ndagiye. Uyu munsi ugomba guteka, wihangane ujye mu gikoni ufate kuri wa muceri tumaze iminsi dukozeho, uriya ufunitse ntuwukoreho, kandi n'akawunga nushaka nakuteka, turarya icyo dushaka, sibyo? Ariko mega warasaze, ubu ugiye kwifata ujye kuzerera ngo nijye urajya mu gikoni, ahubwo ni iminota 30 nkaba mbonye ibyo kurya. Iyo mirimo uri kuvuga yagenewe abakobwa, ntabwo yagenewe twebwe. Ubu ngiye nifate nteke, noze amasahane, nkate inyanya n'ibitunguru, ibyo ni ibyawe sha. Uzi ko abakobwa mwatwiboneye we? Niko bro, wumva ko utajya mu gikoni ngo uteke? Kuki se ushobora kurya? Yagenewe abakobwa nta n'iyo yagenewe abahungu, urumva uburinganire ntabwo uzi icyo busobanura. Ah, nijye uri kubwira man, uzi ko ngize imbwa kano kanya. Ah, mwebwe mubona ibyo guteka mukabura uko mubiteka sha, tuba twabibuze. Sha, bihorere rwose, ntabwo muzi inzara buriya. Reka shonje wa mpumyi we, ahubwo wemega nudateka ntabwo urenga hano. Yego ye, ngo naho ndenga ndaharenga, ndanaharenga kandi ngaruke nijoro. Urataha nijoro? Nijoro nyine. Ijoro, urumva ari ubwa mbere wumvise umuntu ugenda nijoro se? Ese uru rugo ari urwa papa, ni urwa so? Ijoro riragendwa we, ndaza nijoro nyine. Mva nkubwire. Nubwo nari mbuze nawe nkaba ngo urugo nuko papa ntago arugwaza. Niko mwabaginga mwe, niba ariko gukodesha hamwe n'imbwa ntawamenya uko bimeze. Muri kurinda musakuza hano ko twishyura amafaranga buri wese akayishyura kuki. Niyo mpamvu mwaza mukansakuza mukamaza umutekano. Si ubundi muri kuki, ni iki kiri gutuma musakuza bimeze gutya? Wowe uri kwikarakaza ngo nuko iki gipanga ari icyaso. Gusa ni twebwe uri kubwira ngo turimbwa aka kanya guhera uno munsi sinajya gukora muri kino gipangu, ujyane n'ibyawe byose. Mubwire nuko umeze kwikarakaswa ngo ni igipangu ngo nuko ari icyaso. Witonde utagira ngo ayo nishyuye siko niho nayishyuye. Kugira ngo nanjye nkwereke ko ntarimbwa koko. Aka kanya ibyo nakora ni njyewe ubizi. Ariko bro urinda witonganya gutya, uyu muntu uko ari papa wamwinjije niwe wamwinjijemo. Nese ubundi papa yari yakuraga ku buryo wumva ko hano ari ahawe. Ibyo muri kuvuga ni uko wenda ari akuka k'ibyabarayemo. Wakigoryiwe uyu ninde wakubujije kugira siko w'umukire? Uza kugira umukire nka papa we ntabwo uba umeze neza. Witurije nawe ko hari igihe byashira ibyo bintu uri kwiratana. Rero nawe wasabiriza nkanjye. Ko numva muri kuganya mwe mufite ikihe kibazo? Ufite inzara muvandi. Inzara? Ese nasa n'abantu aho bavura inzara? Tuje hano uratuke twari tuziranye. Ndaza kugwa hano none ndabona yahinze. Sinzi ikintu yabaye. Umuhungu amakaka agira n'ubusambo byose burya birajyana. Ubu ni ubibona se amaze kubyibona. None niba ngira ubusambo wabafashije. Baje bakugana ariko nk'ubu ngubu wagakwiye kuba wagize n'icyo ubaha. N'ikibazo bakugejejeho se basi ntawe urabyumva. Oya mwanya kubera ko duturanye nareba uko mbadepana, ariko wa muhungu amakaka n'ubusambo ibyo bintu iyo bijyanye birangira nawe wisanze ahantu hatari. Badepana ko ntamugenga. Sawa. Ngo ni umusitari ajyana uw'icyakwa. Mumbwira ubundi byabagendekeye bite? Ni kuza mugana umuntu ntabadepane byabagendekeye bite? Nyine uko ubibona natwe twishwe n'inzara, twarahinze turarumbya, none urabona nyine inzara iratwishe. Tuje hano nk'abaturanyi kugira ngo bagire uko batugenza. None nyine ndeba ibi nadukorera uriya mutipe ugiye. None se kuki ari we mwanyuzeho iyo mumubwira? Mubwira umuntu umwe uriya ayoboye igikoni. Niyo mpamvu nawe buriya wasanga yabajyanye mu. Ariko natwe ntabwo twari tuzi ko hari. Tukubonye usohotse nyine umubwira ku bijyanye no guteka. Wenda nubwo yabyanze ariko nyine wenda umva sitoke yo mu rugo ni njye uyiyobora nkamenya ibivuyemo n'ibyinjiyemo, sibyo? Aba ari njye muzamugana. Ntabwo mwabwiye pe nimujye nabaranga. Niwe tugiye kujya tugana kabisa. Oya ni ibintu byumvikana. Mwewe mundi niba muba mufite ikibazo cy'inzara ntabwo ukatire ku muntu umwe. Uragerageza buriya niba mutazi n'ubwe wumva ureba wa muntu nyine wabasha kumva agahinda ufite. Uyu musista ntabwo yari bwange kubumva wapi. Natwe nyine twayobewe tuyobera kuri kiriya gisare cyari kitwishaho. Aya butamuze muzisubireho mujye muri ntimugakwamire ku muntu umwe. Isu yabamaririye. Murakoze erega Imana ibahe umugisha ku mpuhwe mutugiriye. Ariko mega ngo urabaha ibiryo muri stock wibeshye. Kiriya kintu cyacu agira ngo cyaravumwe. Reka mbabwire kuko nta kintu cyasohoka muri uru rugo yasaze kuriya. Ibyiza najya ku muhanda nkakora ku ikofi yanjye nkareba ikintu nabahahira mukajya guteka. Yo urakoze. Akoze kiriya kintu ntabwo mubona ko kiteye nk'inyana y'irungu. Umva kiriya kintu cyaranyobeye. Nta kintu cyasohoka muri uru rugo. No tubakurikiyeho.